Ndabasuhuje bakunzi ba bya gusetsa TV, mbahaye ikaze nanone kuri channel yacu ibagezaho ibiganiro bitandukanye. Nk'ibisanzwe ni Arisene Niyonshuti Eric, umunyamakuru wa bya gutwika TV. Niba utarakoze subscribe, ihutire kuyikora, nawe wayikoze uruha agaciro. Amakuru mbazaniye navuga ko Chris izi mu masaha atatu ashize yasohoye indirimbo ye bita Stop, indirimbo yakunzwe n'abantu batandukanye batari bake. Ubwo nanjye nibyo narinje kubibutsa ahangaha kuri iyi channel ko mwayishaka mukayumva ko ari indirimbo nziza cyane. Kandi mwifuza ibiganiro bitandukanye, igice no tuyicishaho ubusobanuro bw'amazina, ibyegeranyo, amakuru agezweho, udushya, ese ni byinshi tuyicishaho. Wifuza ko twagusobanura izina ryawe, wabitwandikira. Aho waba uri hose, ndagushimiye wowe uhuwa umwanya wawe ukaza ukatureba. Murakoze cyane, kandi niba utari wakana subscribe, ihutire uyikande. Umunsi mwiza, amahoro y'Imana abane nawe. Thank you. Hasta la vista.